ni feri y'ingoboka ni feri zagikora ari uko izindi zose zananiwe bega nta kindi kintu umuntu afite yakora uretse gufata imodoka akayishyira ku mukingo cyangwa se akayigongesha izindi modoka cyangwa akayigongesha ikintu cyatuma ihagarara none bigatuma icyo gihe ibintu ndetse n'abantu bahapfira ni ibintu ingaruka ku modoka nibyo nabyizeho imyaka myinshi nta ngaruka ifite ahubwo nabagiye mbaza abantu batwara amakamyo n'amakamyo neti nyine n'amabisi n'amabisi bo bambwire yuko umunsi yatangiye gushyirwa mu mamodoka ku bwinshi izabafasha kugira ngo batazongera kugira ikibazo cy'ibura rya feri nta ngaruka zihari ni uguhindura ni ikintu gishyashya nk'uko amategeko ya tekinike abikora abivuga nta kintu bitwaye rwose ubushakashatsi ubu ngubu bugeze ku ndunduro bwatangiye mu mwaka w'2009 kugeza uyu munsi muri 2021 maze kubona nyine ukuntu impanuka ziba impanuka z'amakamyo cyane cyane n'amakamyoneti n'amabisi n'amaminibisi naravuze nti reka ndebe ko umuntu yashaka ikintu cyabihagarika ni nk'urukingo ruzajya rukingira imodoka kubura feri ku buryo andi maferi yose feri y'ikirenge feri imwe bashyiramo iyo uhagaze feri imwe bita fure ya moteri ku makamyo iyo byarangiye bidashobora gukora bidashobora guhagarika imodoka iyi ngiyi iyi feri mureba hano iyo izajya zihagarika nibwo bushakashatsi nari nakoze ubu nkaba ngeze ku ndunduro ariko gushyira mu modoka ntoya hari abahita bibaza bati se ko yashyize mu modoka ntoya kandi zigenda imodoka nini ni imodoka ni nko gufata ni nka kobayi iyi ngiyi ni igerageza ni ikintu cy'igerageza ni imfashanyigisho ni imfasha ubushakashatsi ku buryo rero ubu ngubu nsigaje kugifata noneho nkayishyira mu ikamyo byari bitoya nsigaye kubifata nkabishyira mu modoka nini kugira ngo ibyari bitoya mbigire binini ni amahame tekinike asanzwe yuko iyo ikintu ari gitoya ku modoka ntoya ukakigira kinini bibyara ingufu nyinshi nk'uko nari maze kubivuga ni feri y'ingoboka ni feri zagikora ari uko izindi zose zananiwe mbega nta kindi kintu umuntu afite yakora uretse gufata imodoka akayishyira ku mukingo cyangwa se akayigongesha izindi modoka cyangwa akayigongesha ikintu cyatuma ihagarara none bigatuma icyo gihe ibintu ndetse n'abantu bahapfira ni ibintu bikahangirikira ni icyo gihe izagikora mu gihe umuntu yihebye nta kindi kintu ashobora gukora ni nayo mpamvu ari feri y'ingoboka ni rwo rukingo rwo gutuma imodoka zitabura feri itandukanye n'izindi kubera ko yo ifata ikoresha umwuka igakoresha n'amavuta icyarimwe amavuta kuko ni ikintu kigira ingufu ariko kitihuta cyane ariko umwuka ukihuta cyane akaba afite ingufu zitangana burya n'ibintu bikoreshwa n'amavuta iyo bihuje rero ni ko gukora mu buryo bukomeye kugira ngo izajya ihagarika n'ikintu niyo cyaba gifite amatoni menshi niyo cyaba kiremereye ubundi igenewe kugeza nonaha niyo wayishyira ku modoka ntoya waba upfushije ubusa ariko ubundi igenewe amabisi amaminibisi amakamyo n'amakamyoneti ni ubwo bwoko bw'imodoka enye igenewe uyishyize ku modoka ntoya ni ibintu bidafite ikintu byaba ari ingufu nyinshi bishyize ku kantu gatoya ntabwo imodoka izi ngizi ntoya zikunze kubura feri nta nubwo bikunda kubaho ni ibintu bito cyane ariko ku makamyo byo bikunda kubaho no ku makamyoneti n'amabisi n'amabisi ingaruka ku modoka nibyo nabyizeho imyaka myinshi nta ngaruka ifite ahubwo nabagiye mbaza abantu batwara amakamyo n'amakamyoneti nyine n'amabisi n'amabisi bo bambwire yuko umunsi yatangiye gushyirwa mu mamodoka ku bwinshi izabafasha kugira ngo batazongera kugira ikibazo cy'ibura rya feri nta ngaruka zihari ni uguhindura ni ikintu gishyashya umuntu agishyiraho nk'uko amategeko ya tekinike abikora abivuga nta kintu bitwaye rwose bizasaba ubu ngubu ku rwego iriho ndashaka kugira ngo mbanze bayipime nijyane muri kuyipimisha kontorore tekinike bayipime nibarangiza bayihe ngire icyangombwa ndagifite cyangwa muri RDB
nk'igihangano mu by'ubwenge ariko agomba ikindi cyangombwa cyerekana ko mu buryo bwa technique nta ishobora gukora noneho bakaba ababishaka baza kugira bati reka tuyishyire mu modoka yanjye kugira ngo bakengere kuko iyi modoka ikoze impanuka bishyura iyo ufite bitewe n'ubwoko bw'ubwishingizi ufite bishyura ibyo waryojwe ariko ibyawe bashobora kutabyishyura bitewe na nuko wowe utigeze wishingira kandi iyo siransi ibihenze mu gihe iyi ngiyi haramutse habaye ikibazo izajya ikingira imodoka y'umuntu inakingire n'abantu ari ibyo bagomba kuryozwa ntabwo azabiryozwa nibyo nawe yagombye kubura ntabyo azongera kubura ndetse n'abishingizi nabo ntabwo bazongera kugira ibintu bita sinistre nyinshi ibibazo by'impanuka nyinshi ku buryo nabo ibyo kwishyura bizagabanuka kuko iyi kamyo igonze ibintu irakusanya ibintu byinshi ikabyica ikabihitana ikintu gikomeye cyane ni ubushobozi gusa nayo ibintu byo gukora ni byinshi kuko nk'ubungubu iyi ifite izindi enye zijya kumera nk'iyi ngiyi zishobora nazo gukora ariko muri iyo myaka yose ni umufukura nkeka ko ari n'ibintu mpuriyeho n'abandi bantu kubera yuko ibyo gukora ntabwo bibuze ahubwo ese umuntu arabikoresha iki uretse ko uko umuntu agenda abikora ariko agenda ahura n'inzego zifasha ibihangano nk'ibi ngibi nzagenda njya kureba kugira ngo nabo bazamfashe ikindi ku mutima ni uko ubu ngubu iyi feri hari abantu bazi ko ari iyanjye njye ntabwo iri ku rwego rwo kuba iyanjye ni feri y'igihugu ni feri izava ku gihugu ikajya ku isi kuko niba uyu munsi umuntu afite igikamyo ashaka kugura cya miliyoni izi n'izi ashobora kubwira uruganda runo rwaje guhaha hano ubu bumenyi noneho abo ngabo bakajya bavuga bati reka ntumize ikamyo ariko mwongereho na feri y'ingoboka ikintu gusa kindi ku mutima ni uko nduhutse nyuma y'imyaka myinshi hari ukuntu najyaga mbona imodoka yisha abantu kubera ko yabuze feri nkumva mu mutima nishinja yuko ntacyo nakoze ariko uyu munsi ni nko gukaraba ndakarabye ubu ngubu feri igiye mu maboko y'igihugu igiye mu maboko y'isi uburyo njyewe nimbona ubushobozi nta bantu bazongera guhitanwa n'impanuka zo kubura feri nta n'imodoka zizongera kwangirika nta n'ikibazo kizongera kuvuka icyo ni cyo kintu cya nyuma kindi ku mutima hari byinshi ariko icyo ni cyo gikomeye ni nyuma yo kugira ngo ubungubu nyuma yo kureba neza ko ikora ni ukwishyira mu ikamyo noneho tukareba ikamyo yikoreye toni 50, 60, 80 tukareba na byo ukuntu bigenda uretse ko byo uko bizagenda ni nk'uko nguko ahari ibiro 10, 15, 20 ugashyiraho utuntu dutoya nibigera ku kintu cy'ibiro 80 urongera iyo ubyongereye ni nko kuvuga ngo iyo urukingo rwakorwaga na mililitiro imwe ku mbeba kuri kobaye noneho bikaba ngombwa yuko barutera umuntu bongera doze iyo doze yiyongereye bihita byikora niba ifata ku kamodoka gatoya no ku modoka nini wongera ibyo wari wakoresheje bigahita bitungana